Imana yo gufasha abantu kuko iza kubima none ari kujya mfasha bwari kujya bucya ubaze ibyo namufashije kuko nakugira mufashe umuntu nawe uri umuntu nkundi ega wari igisambo igisambo kandi wari n'umukinyi Nu am făcut nimic. Nacururije rwose na musaruro mbona nabuza abakiriya amadedeji yanjye asaziye mu rubiko abakiriya narababuze karibu karibu ndababonye meze bite se sha gucuruza imyaka cumi nta kintu Nu am făcut nimic.